Jungle. Wise boys. Na, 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 na. Yeah. Ndebera rwose, wajyaga kwemera kiriya kiraka cyo kwivugira inka, wabonaga tuzabishobora? Ubonaga ziriya cash twaziziza? Ubundi ibintu bavuga ntibiba bigoye, ni ukuvuga Igishinwa, Ihinde n'Ikiyapani, byose tukavangamo. Ngo shwishwa harya ku mukarago wa kabiri mu mahamba twanditse ngo iki? Ku mukarago wa kabiri haranditse ngo yeee, umugeni mwiza ngo wavuye mu bwiherero. Ugize ngo iki? Yumvira kandi utangiye kuzanamo amahomvu. Ibyo bintu twigeze tubyanga? None ko byatunaniye kwifata, niya gahunda ya débrayage nyine. Nasubira ku ibere rya Nyamirindi, abanara abageni babategereje kugira ngo imihango yo gutangire. Vitami, waretse nkabanza nkajya muri toilette? Ugize ngo iki? Nsiga se. Ariko shaka ikiraka cabana nkera abandi kitunanira, ubona twarangije kwambara. No. Biyemeje kurushinga imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Guhera ubu mubaye umwe. Tubifurije kuzabana iteka mu bwuzuzanye no mu munezero, mwubasha Imana nayo izabubahisha, muzahoze amata ku ruhimbi. Barakoze abo ku buhanga bw'ibyuma, mureke tuganire. Ab'inyuma mureke twumvikane, n'abatatumiwe mutuze. Ninjye Siriyake wa mico myiza, mwumve umuntu uravuga ntamuhaye ijambo. Ase kandi wowe utangiye no guterura ibyuma? Ese ari amahamba wowe urabona wayavuga utakoze ku mwuka? Katubaye hagiye kuduhamagara. Cya kivugo ntakibagiwe kare. Ugize ngo iki? Ndorera imikarago ibiri ya mbere yagiye. None se siyo najyanye muri toilette? Yumvira. Ab'inyuma tworoherane, tukagiye kwakira abatahira b'inka bacu, aribo Kadunda na Vitamine. Ni wowe urabanza, ndavuga iki se kandi imikarago ibiri ya mbere ubona wayikuyeho? Nyandika dundudunda cyane nkigera, nibutse ukuntu nahanutse muri voka nkavunika umugongo, ndi umunyagabo nyara mu gicuma. Aduga kabendera abanyagarutse. Utangiye ibyo kwica umutwe, utangiye kuvuga ibyo tutandukanye. Abatahirara. Yesu we! Yandi umugabo wambaye sindi donyi donyi, ndi wandesheje umubisha mubuza kuvogera urwa Gasabo, ndivugane ndakundesha, ndi umuhungu w'Umunyarwanda kandi nkakujyana ibwami akarenga i Nyanza kwa Rudahigwa bakakugabira sinde. Ndi uw'inyambo yatoye, ndi inyambo, ndi umutahira utaha nkahitira mu ruhongore. Nta muntu utera impundu yambaye ikariso. Yesu we! Wabeshaga burya bya bintu izo bintu kumva batari kutwumva. Yeee, nkakunda ukuntu Vitamine unyakira. Ariko se kumpamagaye ntaragafata? Yeee. Ugize ngo iki? Ndi Vitamine itera abantu ineza, ndi nkataza kurekera nkaba indongozi mu bahizi. Ibikurikiraho birihera. Ugize ngo iki? Abatahirara. Yeee, Kadunda tabara, nkurikiraho ndabyibagiwe, sinkwatse ndakwakiriye wangeriwe, ndavuga sinde y'inezi mararungu, iyashotse igakamya Nyabarongo, iyashotse igakamya Mukungu, iyashotse igakamya Nili, amazi akabura muri Ejibuti. Reka, urabura kurepeta ibyo uri buvuge, uri gushaka icyaha hasi. Imyanya y'imbere iri kugaragara, kibivugiye muri mikoro. Impundu raka izi guhumaza riduture hasi abageni. Ubundi abangaba ninde wabashatse? Ubu ntibanyiciye? Urebye. Urebye se, urebye? Banyweye icyangi cy'ingagi buriya, ariko mbabare ndabikosora, ni ukuri ndabikosora. Ugize ngo iki? Mumfashe tutataha tutabikubise. Ugize ngo iki? Yesu we. Yewe, ibintu byo kuvugira inka si ibyacu. Ntabwo ari ibyacu, nta n'umushinga wacu. Ugize ngo iki? Ubundi byishwe n'uwo bazanye. Zingegera gusa. Kamba kamba. Basi muduhe ibiryo gusa. Yesu! Ziracyarahara. Ubabaho iki? Run. Muraka.